Happy birthday to you. To me. Come here. Happy birthday. Happy birthday. Nangaye kamwe kongera sibyo? Katarina bebe sukari ngana ninga. Abingiriza nabyo. Yitwa Melian. Thank you very much. Bye. Urakoze cyane YAKA. Reka ubanze ukakumva ikintu cyo kubwira. Nyuma yo kumuhaye gift, so ubyakiriye gute basi? Niko ravuye muri ndishimye cyane. YAKA ntabwo nzi niba ari we watumye amenya cyangwa iki, kuko ageze ati n'izina se kurumva narizi. Ariko iyi gift yanshimishije cyane YAKA, nanjye buriya subizi sinaye nzakuremera tu. Kandi wakoze kunzirikana, Imana iguhe umugisha. Muhe bwakangaye YAKA? N'ubwambere muhoye. I'm going to go to the house. Ngo mugenera ka message wirukanka.
Kamisaje. Kamisaje uzandemere basaga kiss. Krabi. Oh. Agachi. Kamai kumunwa. Yaka. Ushaka agachisi kwa nyine. Kamu. Uje gucenya umugore wa sezera. Ba eh, go basese. Okay, ndaburya ifashe, urya ifashe nyuma. Ifashe ndaza mukino. Aha. Okay. Sandra koze cyane. Ugirije ubugiye. Yaka. Uramukeye. So, reka nguseze cyane urakoze cyane, sibyo? Bro umufashe gutyo kubona nyine. So, ubwo turi kumwe nyine turaza kuvugana mukanye, sibyo? Umusuzo wa mpampe, sibyo? So, Maria yakanyuma. Nubwambere nawe nacyo nije. Nikurate nyine, nikate ahita ahita. Nikurate, nikurava mu interview nikate mu buzima bwe. So, uyu mwaka winjiyemo. Tugarutse ku kintu cyatugiye tukumenya n'iki n'ubuhanzi. Ufite imizingamba. Urabizi ko corona ntabwo irarangira, irahari, ibikorwa byinshi biracyafunze still, ariko turizera ko wenda mu minsi mike bazabirekura, ariko gahunda ni ugukora cyane, buri wese n'icyo aba yifuza nuko nyine abajemo inzitizi, so gahunda afite rero ni yo gusohoramo ibindi bihangano bishyashya n'amavideo, Imana ibaye ikidukije ubuzima. So muri uyu mwaka wabonye gute, uyu mwaka urangiye mu buryo bujyanye n'ubuhanzi wabonye gute? Habayemo eshek ikomeye cyane cyane. Ku rwego hejuru kuko nta bitaramo uretse n'ibitaramo byo kuba umuhanzi yatumira abantu akabaririmbira ibintu by'ibirori kujya guperforminga mu birori mu bukwe muki ntabwo byari birimo kuba se you know igihombo gikomeye ariko still n'ikintu cyigisha abantu ko bakabaye like bitegura ko anytime ikintu igihe cyahinduka kigahindura n'ibintu wamwe igikoma na gikoma wamwe igikoma sha narakinywe pipa mbere warakinywaga cyangwa nini kubera uvugishwe ni nabo kasosoma n'igikoma ko habaye kasosoma ni ingenzi ariko reka kasosoma ni ingenzi waragafashe uzakomeza kugafata 2021 iyo ngashatse ndagafata ariko siko gusa uyu mwaka ni ikintu cyakubaye cyiza muri uyu mwaka turangije uyu mwaka kirangije ikintu kiza cyambayeho nawe urangije narwaye Imana ishimwe cyane sogera gutya turebe ni amahirya iki se kwisubataho ni ukumbwiye ngo gira gutya nibaza so nta kintu yibwiye se ejo bundi ku bijyanye n'intoki ubwo ugiye kuvuga ngo kanze nkimure ngashyire hano noneho ntacyo nibwiye wapima ntabwo yari mu Rwanda ariko gahunda yari ryari nyine araba benshi barimo kunywa igikoma wenda icyo gihe banywa icupa mani iriya ni gahunda y'umugabo ntabwo ari iy'umugore niwe ubizi igihe n'imana ubaje inkonkobotsi urayizi wa muntu ugiye ushyira hanze byose nka za titiringo byose abishyize hanze nyine akahita byose avuga ati miriya pasi wamwemera kumbera umugore wenda se wemera kuba umugore y'inkonkobotsi wapi mani izo nkonkobotsi zijyana n'inkonkobotsi njye sindi inkonkobotsi wowe ntabwo uri inkonkobotsi serious cyangwa niba nibwo barenze abangaba mani kubabarira kariya makuru mfite miriya eniwe wambaye neza wambaye neza wagendeye kuki ntabwo nambaye neza pe mbabarira imbere yanjye ndavuga ko imbere yanjye nabishutinga mani ntabwo nambaye neza nambaye ibintu bisanzwe nk'umuntu like uri mu rugo nyine ntabwo ibintu bisanzwe ejo nibwo wageze bidi yaje yagenze gute bidi yanjye yagenze neza cyane ariko ntabwo nari mfite abantu kuko ntabwo byemewe nari ndi kumwe n'inshuti yanjye ntabwo nagize amahirwe yo guserebrana n'umubare w'abantu nakabaye nserebrana nabo inshuti zanjye ariko ndashima imana still urateganya se ko wenda nk'ubu tugiye kubona icyumweru gitaha inama y'iminsi yateranye iravuga ati okay nta yuturo bari kure twakongera tukabikaba cyangwa byararangiye twakora ikintu bita pale after pale after pale after pale duherukana pepa yasohotse yageze hanze disi irandire mbayibonye gute cyangwa yakumariye icyano hanze
Indirimbo nziza cyane nkunda nanumva inshuro nyinshi ku munsi n'inshuti zanjye n'abantu banjye abafana banjye barayikunda. Ni indirimbo nziza yahinduye ibintu byinshi, namenyekanishije ku rundi rwego kuruta mbere kuko nayikoranye n'umuntu uzwi cyane. Indirimbo yasohotse yitwa People isokoranye na Syntex, baherukana ryari? Ntabwo guhora umbaza Syntex igihe duherukana. Yari kumbaza amerikana ryari na Syntex. Ni inshuti yanjye, ntago ari umuntu duhura tugiye gukora indirimbo gusa. N'ubu wabona tu aje. Oya, nkubaje igihe muherukanye? Ndakwisabye, ndakwirinze. Ok, aranyirinze. Niba cyo ntago baherukana? Yego sha, ntago duherukana. Siko bimbabaje. Hashize iminsi gusa uranegaho, ntago byemewe ko subaye. Ok. Ntago nabaga mu Rwanda mvuyemo. So hari abantu benshi cyane uyu mwaka wagendekeye nabi, cyukunya rusa turi umusozo, nicyo wababwira? Nababwira ngo umuntu ukuba nawe yizihije akavuga ati nk'uyu koko, nababwira ngo bihangane bibaho, sibyo? Hari igihe cy'ibyiza n'igihe cy'ibibi, kandi byose tuba tugomba kubinyuramo. So muri uyu mwaka noneho twiteguremo indirimbo zishobora kujya hanze zingahe, korabo zingahe gute? Muri uyu mwaka mwiteguyemo indirimbo nyinshi, mwiteguyemo amakavazi menshi. Wowe uhagarikije ibintu by'amakavazi? Wowe nagize iki? Wabihagarikije utabikibikora? Ntabwo nabihagaritse, aho indirimbo yasohotse nyuma ya People. Narayibonye. Yitwa He Without You. Nizere ko mwayikunze. Rero ntabwo nabihagaritse, ndacyari kubikora. Ntabwo imbaraga zikiri nyinshi? Ntabwo ari ukuvuga ngo si imbaraga nyinshi, ahubwo ni ibihe turimo, biri kurimita umuntu yawe. Birimo gukurimita. N'amasaha make. Ariko ugiye kubigenza gutyo no kugira ngo nibikomeza gutya, nabwo urakomeza wihishe? Ntabwo ari ukwihisha. Nibikomeza gutya ubwo ndamenyera ritime ya gahoro gahoro ariyo nkoresha nyine. Ni ikihe kintu cyagutunguye kuri bidi yawe? Kuri bidi yanjye natunguwe n'amaniveriseri abantu banyandikiye, natunguwe n'abantu baraye bicaye banyandikira saa tanu n'igice z'ijoro ngo harabura iminota mirongo itatu ngo aniveriseri yawe ikaba. Ewana bayitegereje cyane, biranungura cyane kandi biranashimisha cyane. Ni icyo akubabaje? Kuri bidi yanjye cyambabaje ni uko inshuti zanjye tutari turi kumwe ngo dutwike. Ukibona YAKA watekereje iki? Juste byanunguye kuko ni ubwa mbere muhuye na YAKA bizavye. Ni ubwa mbere muhuye. Kugira ngo bemere ko ari Meriyane uririmba kwa kundi kwa kundi. Ntabwo nzi akantu ugiye kuririmba, ni ibya bisegonda eshanu cyangwa icumi. Mushaka muyihe njyana se? Iyo ushaka. Shana ngo kununungura usanga. Noneho urambanza itumye ndimo ndibaza gakondo, nibaza trapu, nibaza whatever. Gakondo na trapu gato. Ihera kuri gakondo gato uhita uzamukana trapu. Mutima wawe umwewa sukungana umenye kwa gukunda umurinde kubabara kundu gukunda iyawawa iya. Okay, trap wallahi none urangije. Bavuga baravuga baba bavuga vuga ngo inzira zanjye ntizigire iyo zijya, kuko iyo bareba atariho bambona, bashaka konsarura nkabo kandi njyewe simbiwa nkabo. Amagambo aca intege ntangerera mu nkokora, nkomeje umurimo umurimbo wanjye. People I talk too much, marry this marry that, oh my god. Kwa kundi umwana aba yarize kugira ngo umusore ko agiye kwikingira ku ngufu we, murakoze. Ndashima Imana kubw'ubuzima no kwikindinze, ariko hari n'ibindi bintu byinshi byapfuye. Umva kuramo masike
Okay. Merian, uyu mwaka ni umwaka ukomeye cyane abantu benshi bagiye imibazo byinshi byatandukanye 80 kujana ibibazo umuntu umwaka wakugendeye cyane guta kugira ko wakugendeye uwo mugendeye nabi wewe wakugendeye cyane umwaka uretse gahunda yanjye yo kujya ku ishuri wishe no kuba warabangamiye isi yose muri rusange ko abantu benshi bikorwa byabo byarapfuye akuguma ibijyanye n'ubuzima bwanjye bwite like ubuzima kuba mu meka kuba narabayeho narishimye apari yo kuba warishye business z'abantu cyane nyine ni no guhagarika gahunda bari bafite kuri njyewe ndashima Imana still kuri iyo ndege ku nshuro yindi ntazi byaranze nkeka ko byakugoye kuba warafese wenda n'abashuti bawe cyangwa n'abavandimwe naba byarakugoye kuba ari kumwe n'umuntu nyine urimo kwizeza isabukuru yawe kuri kumwe n'ababyeyi n'umuryango n'abavandimwe n'inshuti ibyo bigomba kukugora ko muri iyi minsi guhura ntabwo biba byemewe Sorry, surprise ni naguteguriye sinzi niba iri bukugore cyangwa niba urugushimisha ntabwo mbizi ariko byaba byiza umupampa abashije gutambuka nagore wo munye ndabizi se pampe zamuka ukabyarawe arimo kugenda mena ibintu urashaka umugore muri iyi nzu so ngaho ngwino ukabyarawe ngaho ngwino dore ngi surprise y'umunsi Thank you so much, Yaka. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Happy birthday. Happy birthday to you. To me. To you. Come here. Happy birthday. Nangaye. Come here, come here. Katarina bebe sukari ngana ninga abu ingirizi na mbuya kwa yitwa Melian ye yangole siripiza kwa Melian ni yuanu te chana ugari nakari ugari weno umuhanzi nina yari zika nago nyanu kena ok leka tumujere kakano nangaye ako se yaka nangaye se nangaye mzani akarabo keza anyway wamuwe Melian kumara nangaye zikusa nushadika zikuta mabuja si sobalo sirubo agakarabo karagukwiye yego nase kuri murakoze cyane thank you very much bye urakoze cyane yaka reko banze ukakumve ikintu giye kubwira nyuma yo kumuhaye gift so ubyakiriye gute basi niko ravuye muri ne kuri ravuye muri ndishimye cyane yaka nago nziri bari batumye amenya cyangwa iki kwa ageza ati nizina se kurumva narizi ariko iyi gift yanshimishije cyane yaka nange buri ya sebizi sinaye nzakuremera cyo kandi wakoze kunzirikana Imana igumugisha muhe bwa kangaya yaka nubwa mbere muhoye ubwo bwa mbere umubonye gute mbere bari kubwira kwa kundi ntabwo ujya guhisha imbere nawe urabibona ubira ndarasobanutse urabona ukuntu turi wadukubisikira shobora ni korekte kabisa ndabona urimo kwirukanka urimo kwirukanka cyane urimo kwirukanka speed man baduhaye saa kumi n'ebyiri noneho okay ngo mugeni aka message wirukanka ka message ka message uzandemere basaga kiss club agaci kamaye ku munwa ushaka agaci siko nyine ujye gucenya umugore wawe nsezera ba ngo basese Okay, ne urya ifashe, urya ifashe nyuma. Ifashe n'izo mukino. Ah. Okay. Sandra koze cyane. Ugira ijoro ryiza. Raka. Uramukeye. So, reka nguseze cyane, urakoze cyane, sibyo? Bro, umufashe gutyo ikintu nyine. So. Raka. Ushaka agakisi ko nyine. Ujye gucenya umugore wawe nsezera. Ba ngo basese. Okay, ne urya ifashe, urya ifashe nyuma. Ifashe n'izo mukino. Ah. Okay. Sandra koze cyane. Ugira ijoro ryiza. Raka. Uramukeye. So, reka nguseze cyane, urakoze cyane, sibyo? Bro, umufashe gutyo ikintu nyine. So.